kurimwe se mukurikiye BTN TV uyu n'umunyamakuru mu Kinyarwanda hagiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Perezida Paul Kagame yakiri mu biro bya Minisitiri w'Intebe wa São Tomé et Príncipe Patrice Travaoda uri mu ruzinduko rw'akazi mu Rwanda. Naho mu karere ka Rulindo abaturage basaba ko bakorerwa umuhanda ikomeje kwica imigenderanire. Ubu ngewe naje muri uyu mudugudu narasezeranye imodoka ihagaze hano haraguru kumva ngo ya padiri yaje yazamukaga agahagara hano haraguru aje mu mirima ye, none kubera umuhanda wapfuye urabona naye amazi gari kusereramo nta gupadira kihagera ahakoresha amaguru. N'abakora umwuga wo muri saro baratabaza aho bavuga ko bakorerwa karengane bagafungirwa saro n'abantu batazwi. Turagowe, turapfuye, turashize. Niki ngo barashaka yuko dukorera ukwezi amasalo ngo naguzuzuze ubushyira nange ngo hari noneho turashaka kumenya ziriya dukoreramo birasaba iki. Twe ikaze mukuri yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parnier Nkuru ndetse na Ferdinand uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Mbibutsa ko amakuru ushobora kuyakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube aho tuba turi live. Nanone kandi ushobora gukanda akanyenyeri 140 urwego cyangwa se ugasura urubuga inzozi ruto akadomo rwa ukawatsindira ibihembo bitandukanye. Dutangiye no makuru yacu, reka tuyahere kuri inkuru aho nyakubahwa Perezida Paul Kagame yakiri mu biro bya Minisitiri w'Intebe wa São Tomé et Príncipe Patrice Travaoda mu ruzinduko rw'akazi mu Rwanda. Minisitiri w'Intebe Patrice ari mu ruzinduko rw'akazi mu Rwanda rugamije kurushaho gushimangira ubutwererane bw'ibihugu byombi mu nzego zitandukanye zigamije ubucuruzi n'ishoramari. 2017 nibwo São Tomé et Príncipe n'u Rwanda byashyize umukono ku masezerano y'ubufatanye mu nzego z'ubukerarugendo, umutekano n'ubwikorezi bwo mu kirere. Uru ruzinduko rwa Minisitiri w'Intebe Patrice ruje nyuma y'uko muri Gicurasi 2022 itsinda ry'abayobozi bari baturutse mu bigo bya São Tomé et Príncipe riyobowe na Minisitiri w'Ubutabera, uburenganzira bwa muntu akanini n'umwe nkuru ya Leta ryagira uruzinduko rw'akazi Kigali ndetse banasura laboratwari y'u Rwanda ibimenyetso bya gihanga byifashishwa mu butabera. Katukomereza amakuru yacu ku ishuri rya Apapeli ryashimiye ababyeyi kuba ubwo kuba hafi abana babo. Remy Ngabonziza. Ndi mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Remera mu kigo cy'ishuri cya Apapeli. Nibwo kuri wa gatandatu ubuyobozi bw'iri shuri ndetse n'ababyeyi barerera muri iki kigo bafatanyije guhemba abana bagiye bahiga abandi. Akanyamuneza kakaba kari kose kuri aba banyeshuri bagiye bahiga abandi nk'uko batwaganiriye babidutangarije. Amazina yanjye nitwa Isarona Gisraila. Nkaba mfite imyaka 13, imyigire imeze neza rwose, niyo mpamvu twatsinze twese kandi dutegereje no gutsinda icya Leta. Indimi ni itegeko kuvuga Igifaransa n'Icyongereza ku ishuri, bakubonye uvuga Ikinyarwanda banakugira bagupinisa. Yewe indimi zose ndi francophone, anglophone, Ikinyarwanda ndakizi. Twabonye ibintu byinshi, hari byiyongereye mu myigire. Ku ruhande rw'ababyeyi nabo bakaba bagize icyo batangaza, bakavuga ko gusa kuri ubu ngubu imyigire y'abana babo imaze kugenda itera imbere. Nitwa Budengeri Boniface, nkaba ndi umubyeyi ufite abana babiri hano ku ishuri Apapeli. Hano ni ishuri ryiza kubera ko dukurikirana imyigire y'abana bacu. Ukumva icya mbere cyiza gishima umva ko abana mu ndimi z'amahanga zisa neza ari zitangiye kugira ikibazo mu rubyiruko. Wumvise uko bavuga Igifaransa, wumvise uko bavuga Icyongereza, ndetse wumvise n'ibyo bavuga mu Kinyarwanda. Kumva ari ibintu byo kwishimira. Bisaba kubaba hafi kubera ko nk'uko nakubwiye siyanse ntigomba kuba yonyine.
ahubwo igomba kugendana n'uburere n'umuco. Nitwa Mukayiranga Penina, aba ndi umubyeyi urerera hano kuri Papel Primaire. Icyatumye numva naza aha ngaha ni uko nanjye akarusho narahize muri primaire, ndarangiza ndangije narashatse ndi umumama, n'imfura yanjye yarahize ubu yaranatsinze neza, bigisha neza biri muri secondaire, mwambegiye mu wa kabiri n'umukurikira agiye mu wa gatandatu. Urumva Papeli ni ikigo n'ababyeyi kuri jyewe, cyane cyane ko bandeze bakananderera n'abana, ni ibintu bishimishije. Bafite uburere bwiza, abana bafite umuco, disipline ni nziza, nta kibazo kabisa. Biranshimisha cyane kubera ko nanjye abanjye bavuga Icyongereza n'Igifaransa, natwe twaraharangije twarakivugaga, ariko ubu ngubu bisigaye ari akarusho cyane Icyongereza. Ku mwana kuba azi indimi ebyiri ni ikintu gishimishije, ashobora ahantu aho ari ho hose akidebuliya, akamenya uburyo yakwitwaramo, uburyo yaganira n'abandi bana bagiye mu mavakansi, aho umwana wese ahura nawe cyangwa nk'umuntu mukuru bahura, yamenya uburyo yaganira nawe bitewe n'uburyo akoresheje. Umuyobozi w'iki kigo cya Papeli akaba yaboneyeho kugaragaza ko umwaka ushize wabagendekeye neza. Nitwa Mbonabucya Gerard, aba ndi umuyobozi w'amashuri ya Papeli, aho dufite amashuri y'incuke tukagira ndetse n'amashuri abanza. Turishimira byinshi kuri uno munsi mudusanze turimo dusoza umwaka, turimo ibirori bisoza umwaka. Turishimira byinshi twagezeho. Twatangiye umwaka dufite intego nyinshi, hari harimo kuzamura, gukomeza kuzamura ireme ry'uburezi. Twabigezeho kuko abana bacu bazamuye urwego cyane, aho ubu ngo abana bacu bavuga neza Igifaransa n'Icyongereza, kandi ibyo n'ubundi bikagenda n'umuco wacu dusanganywe, kuko abana bacu bari abahanga cyane muri siyansi. Ibyo rero twabigezeho tubifatishijwemo n'ubuyobozi bwite bwa banyeshuri ndetse n'ababyeyi. Ababyeyi bari muri Papeli ni ababyeyi bakunda ishuri, ni ababyeyi bazi ishuri, ni ababyeyi rero bazi icyo kureba muri Papeli bisobanuye. Babaye hafi yacu rero ku buryo hari byinshi tugezeho. Si ibyo byonyine rero, tugeze ababyeyi bari badusabye ko tuzatembereza abana, kandi natwe byari mu ntego yacu, kuko iyo wigisha umwana biba byiza umwana agize ubumenyi bwo mu ishuri ariko akagira n'ubumenyi bwagutse. Muri ibyo rero dukora byinshi bituma umwana yaguka, ariko habayeho no gutembera u Rwanda, aho kuva ku bana bato cyane b'incuke muri materinere ya mbere kugeza mwaka wa gatandatu, twasuye ahantu hatandukanye ngire ngo muri buze kubibona. Aho twasuye aho abana bidagadurira hatandukanye, twajyanye abana bato cyane, ariko ku bakuru twanabasurishije ahantu hafite amateka y'u Rwanda, aho nk'abana mu mwaka wa kane basuye Murindi w'Intwari. Kandi muri iyo nzira ubona ibintu byinshi bitandukanye, basuye umupaka uhuza u Rwanda n'igihugu cya Buganda, umupaka wa Gatuna. Ibyo rero bifasha umwana kumenya igihugu cye no kwaguka mu mitekerereze. Abo mu wa gatanu nabo basuye Ibirunga, basura Karere ka Musanze, basura Karere ka Rubavu, aho n'ubundi barebye basuye Kivu, banasura kandi n'umupaka uhuza u Rwanda n'igihugu cya Congo. Basobanurirwa byinshi cyane mu mibanire y'ibihugu ndetse no mu miterere y'imipaka y'ibihugu. Akomeza agaragaza ko kuri ubu ngubu muri iki gihe cy'ibiruhuko iri shuri rigiye gutangira kwakira abana bagiye batandukanye, ndetse agararika ababyeyi kubohereza. Ubutumwa twaha ababyeyi ni ugufasha u Rwanda, ni ukurerera u Rwanda, bakareba neza abana Imana yabahaye, bakarera neza igihugu cy'u Rwanda. Ubutumwa twabaha nanone kandi ni ubwo kutugana tukabafasha kurera, tukarera abana babo neza, abana babereye u Rwanda, abana babereye imiryango, tukabafasha. Kandi muri bino biruhuko twashyizeho uburyo bwihariye, aho kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu tuzajya tuba turi hano kugira ngo twigishe abana ibintu bitandukanye, gucuranga umuziki, kubyina indirimbo z'umuco nyarwanda, gushushanya, kwiga imibare mu bundi buryo bufasha umwana ayifata vuba, gukora imikino itandukanye, gukina volleyball, football. Dufite colonie de vacances izaba imeze neza cyane, kandi dufite aba expert ababihuguriwe bo muri source de savoir, ni organisation twazanye kugira ngo izadufashe gufasha abana. Ntabwo ari byiza ku mwana muri ino biruhuko azajya yirirwa imbere ya televiziyo, kuko burya si nziza ku bana, kandi yiga
yakira cyangwa afata ibita mufitiye mumaro ahubwo ababyeyi nimutuzanira abana kugira ngo abana bacu muri bino biruhuko baruhuke nyamara baniga kandi banishimisha ni mugiye kuri ubu iki kigo cya paperi kimaze imyaka isaga 30 cyarabaye ubukombe mu gutsindisha abana ibizamini kigenda gitegura ndetse n'ibitegurwa na leta Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera Bamwe mu baturage mu mirenge wa Kagogo wa karere ka Burera baravuga ko muri iminsi barimo kuvoma amazi y'ikiyaga akaba ariyo bakoresha bitewe n'ikibazo cy'ibura ry'amazi mu mavomo rusange Gasto Nirembere Aba baturage baravuga ko bari bagize amahirwe yo kwegerezwa amavomo hafi yabo kugira ngo bajye bakoresha amazi meza ariko ngo muri iyi minsi bahangayikijwe no kuba ayo mavomo kenshi na kenshi nta mazi abahari maze kubera amabura kindi bigatuma bayoboka ikiyaga cya Burera akaba ari cyo bavoma ikibazo cy'amazi urabona ko twavomaga ku migezi tukabona amazi yo kunywa gakeye hanoneho aho bibereye naba byarabaye gutoboka nari kugira gute kugeza kuri isa ntambize ubu rero amazi mu kuvoma mu kuyakura turi kuyakura no kukiyaga cacu ca Burera duri n'ubu ngubu ngeze hariya ako ndarebye bati kugeza kuri isa ntamazi garigaze kuvoma kungeze kubera umugezi zagiye kuvoma kukiyaga nyine mu ngeze nta amazi gaheruka Aba baturage baravuga ko nubwo hitamo kuvoma amazi y'ikiyaga kubera ko nta yandi mahitamo baba bafite gusanga nabo bazi ko ayo mazi arimo imyanda ishobora kugira ingaruka ku buzima bwabo ariko ngo bapfa guhebera urwaje bakajya kuyavuma akaba ariyo bakoresha nuko twari twaranyuze kumenyera ngo mugeze isi ntabwo ibyabura kubera ingezi gabogamo indwara inzoka ariko twari turangije kumenyera umugezi inzoka zirimo nubumba janye nkabageza hano kungeze hari ubuntu buri kwihirikamo bumeze nk'inzoka nubu mwagenda mukareba nuko yenda ariko biri kwihirika sibyana ndi kubabyira ikifuzo cy'aba baturage barasaba ko amavomo rusange begerejwe yajya aboneka mu amazi kenshi gashoboka kugira ngo bareke kujya bavoma amazi mabi yo mu kiyaga kuko nk'abayuzuyemo imyanda nyine ubuyobozi tugomba kubusaba bukadufasha tukongera tukabona amazi meza kuri za rubine twe dusanzwe tumenyereye badufasha kugira ngo imigezi zongere zigaruke ngere tuvoma ku mugezi kwasaba ko baduha umugezi ko kujya kujya tuvomewa tuteye kujya ku mugezi ubuyobozi bw'umurenge wa Kagogo buravuga ko mu gihe cy'izuba amazi akunze kuba make muri aka gace hakabaho gusaranganya gusa ngo ubuyobozi bugerageza gusaba ikigo gishinzwe gukwirakwiza amazi kugira ngo muri uko gusaranganya bajye bibuka n'abaturage bo muri aka gace uyu ni Bwana Mwambutsa Amani Wilson umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kagogo kubera muki kubera icyari gihe amazi aba makeya ariko twavuganye na wasake ko mu gusaranganya natwe yatugeraho tukayadusaranganya gusa icyo twari twabwiye abaturage ni ukumenya igihe amazi azira no kuyasaranganya bakavoma hakiri kare bihaje kubera ko n'ubundi twabateguje ko amazi yari igihe mu kiyabura kandi asanzwe abura gusa uyu munsi byakabije wenda ejo byarakabije kubera ko ntabwo bari basanzwe bajya kongeza ubundi hari igihe byatewe wenda no kutabimenyera igihe amazi azabura kuba aba baturage bo muri uyu murenge wa Kagogo wa karere ka Burera bavuga ko bitewe n'ikibazo cy'ibura ry'amazi gikunze kubaho bituma bayoboka ikiyaga ngo nabo bajya kuvoma aya mazi byambuze uko ngira aha akaba ariho bahera basaba ko amavomo begerejwe yajya yoherezwamo amazi mu buryo buhoraho kugira ngo bareke kujya bavoma amazi y'ikiyaga dore ko ngo batizeye ubuziranenge bwayo Gasto Nirembere BTN TV Abaturage mu murenge wa Bushoki mu karere ka Rulindo baravuga ko bafite impungenge z'imihanda yapfuye bimwe mu bituma bica imihahiranire yabo ndetse n'iterambere ryabo ngo rikaba rikomeje kudindira Jeremy Iradukunda Abaturage batuye mu murenge wa Bushoki mu kagari ka Giko umudugudu wa Ngarama mu karere ka Rulindo bavuga ko babangamiwe nuko imihanda bari bafite yapfuye ndetse n'ibiraro byagendaga bibahuza n'utundi duce nabyo byagiye byangirika kuri ubu imihahiranire n'utundi duce ngo ari ingora bahizi ndetse n'imodoka zagiraga muri aka gace zibazaniye ibiribwa zitakihagera bavuga ko iki ari ikibazo gikomeje kubakoma mu nkokora mu bijyanye n'iterambere ry'aba baturage batuye muri aka gace ubu ngubu ngewe naje muri uyu mudugudu narasezeranye imodoka ihagaze hano haraguru kumbago ya padri yaje
yazamukaga agahagara hano haraguru aje mu mirima ye none kubera umuhanda wapfuye urabona naye amazi gari kusereramo nta gupadira kihagera akoresha amaguru hano haruri sekrisare yangarama twasengeragamo paruwasi rurinda satralita kuzana amaguru bitewe n'uko bikogwa remezo byangiritse nawe tworoheraga ni uwagiraga umuzigo yaguraga umuzigo imodoka ikabugeza ina yaba ari amabati yaba ari n'amategura n'umurwayi mbese ubwo imodoka yarazaga bagatwara umurwayi umupfu bamuzana bakamugeza hano bugufi y'irindi tukamufatira buguru ubu n'ukumukora kuri kaburimbo tumugeze ku irindi imyaka ibiri ishize umuhanda wari mwiza wateganaga naho motoka kakugeza hano ariko ureba abantu bacitse intege habaye nk'igitsibanzira no gutakaza uwo mwanya nimba moto yakakugeza hano uviraho ku muhanda hano ukazamuka n'amaguru bahuye n'umuntu akaba yanakugira nabi mu nzira komeza bifuza ko nk'ubuyobozi bw'akarere bwagakwiye kubigaho bakaba babakorera imihanda yagiye isibama ndetse imwe n'imwe ikaba yaramezemo n'ibyatsi ngo dore ko na padiri wazaga kuhigishiriza nawe ubungubu atakihagera bitewe n'imihanda yangiritse ndashaka ubufasha ngo tukore padiri yongere agarure iyo modoka n'iterambere tuba dushaka natwe muturage twabona n'iryo gare tukarinyura tukarizamukanamo ngubu amagare ni ukuyikorera ku mutwe witwa karifite ubufasha mbese kuvuga ngo natwe tube twagera ku iterambere kuba twifuza badukore kira kiraro twaje ngo tuharura imodoka zitega motoka kugeza hano n'akamodoka kagutwarira wenda ikintu runaka nyine bya byoroshye urumva twarabangamiye bikomeye cyane BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo gusa n'ibyadukundira ko mu gihe bazagira icyo batangariza itangazamakuru iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha ngendi Jahami iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda naho Manirafasha Anacreti umwarimu wigisha ku kigo cya Groupe Scolaire Myendo giherereye mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rwimasha aratabaza nyuma yo gukubitwa n'abanyeshuri babiri ngo bamuziza ko yabasibije Ndahiro Valens Papi ageze hano nyine mu rwego rwo kuza gutanga ikirego kuko ejo nakorewe urugomo n'abanyeshuri bigisha banziza ko ngo ntabimuye nkuko deliberation yari yabivuze ko tugomba hari amanota tugomba gufatiraho hanyuma bamwe bagasibira abandi bakimuka ubwo rero mu gutaha ngeze ku marembo y'ikigo hanyuma abahungu bari bafite inkoni baramfata barankubita mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu tariki 15 z'ukwa 2023 nibwo uyu mwarimu yazindikiye ku biro by'urwego rw'ubugenzacyaha rwa Rwimiyaga asaba kurenganurwa ngo nyuma yuko kuri uyu wa gatanu dusoje ubwo bari bamaze gutanga indangamanota hari bamwe mu bana bari bafashe icyemezo cyo gusibiza bakaza kumutegera mu marembo y'ikigo cy'amashuri ngo bakamurimagura kugeza ubwo bamuvunye ukuboko dore kubwo twahuraga yadutangarije ko yabanje kujya kwa muganga bakamushyiraho bande agahitaga n'urwego rw'ubugenzacyaha ngo kugira ngo abe yabasha kurenganurwa mu gahinda kenshi aganira natwe umva uko yabidutangarije nakorewe urugomo n'abanyeshuri bigisha banziza ko ngo ntabimuye nkuko deliberation yari yabivuze ko tugomba hari amanota tugomba gufatiraho hanyuma bamwe bagasibira abandi bakimuka ubwo rero mu gutaha ngeze ku marembo y'ikigo hanyuma abahungu bari bafite inkoni baramfata barankubita ubwo nta kinini nakoze nahise mpabwa ubutabazi bw'ibanze njya ku bitaro bya Nyagatare abanyeshuri ndabazi umwe yiga mu wa mbere ndetse nari nanamubereye karasitisha n'umuyobozi w'ishuri ryabo hanyuma undi nawe yiga mu wa kabiri barambwiye bati mwarimu rero dore intego yawe igezeho dore wadusibije ubwo rero natwe tugomba kugira iki tugomba kuguhana inzego z'ibanze ntacyo zabikozeho ariko ubuyobozi bw'ikigo bwagerageje kuntabara bumpa tike injyana ku bitaro ndetse bagerageza no kuntegera hanyuma ikindi discipline committee nayo igerageza kumfasha gutanga ikirego igaragaza amakosa y'abana bakoraga umunsi ku munsi Manirafasha Anacreti akomeza avuga ko bano bana n'ubusanzwe barangwa n'imyitwarire itari myiza mu kigo ngaho banakekwaho gukoresha ibiyobyabwenge imyitwarire mibi bayisanzweho nk'uko n'ubundi mbabwiye ko bigaragazwa n'inyandiko y'akanama gashinzwe discipline mu kigo ndetse amakuru atangwa n'abanyeshuri bagenzi babo bavugaga ko bashobora kuba bajyaga banywa ku gatabi ni nayo makuru najyaga numva ariko binca mu matwi ntabizi neza ariko icyifuzo cya mbere ngensaba ubuyobozi
ndetse n'inzego z'umutekano nuko abo bana bafatwa hanyuma bagahanwa kugira ngo bibere n'abandi urugero cyo ni kimwe kindi cyakabiri nuko ababyeyi babo bagomba kumvuza kuko ndi kuhatakariza amafaranga menshi ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana na Katabaga Marex umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rwemasha ntiyabasha kutwitaba kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru n'ubutumwa twamwandikiye yaruciye yararumira ntiyadusubiza ibyatumye tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Nyagatare Bwana Gasana Steven mu ijwi rye atubwira ko kino kibazo batari bakakimenya ariko ngo ubwo yaba yagiye ku rwego rw'ubugenzacyaha babikurikirana ngo n'ubuyobozi bukagira icyo bubikora atanze ikirego RIB nayo ingira inzira ikurikiza ntabwo umuntu yavuga ngira ngo RIB nayo iherepfo ifata umuntu ifunge ubwo ndibwira ko ikirego yatanze urwego rw'ubugenzacyaha rukurikirana rukurikije uburyo bakoramo bwa kinyamwuga ariko n'ubuyobozi nyine nk'uko waruna tubajije tusanze ari iby'urubumva ko yahere ko yiyambaza RIB ariko n'ubuyobozi ubwo twagira icyo dukora mu rwego rw'ubuyobozi ubwo rero niwo bimbwiwe ntabwo yari yabitubwiye urumva ko yahere ko ajya kuri RIB twakurikirana tukumva uko bimeze twamenye n'icyo gukora tumaze gukurikira mu busanzwe ibigo by'amashuri mu mpera z'umwaka abana barangwa n'imyitwarire itari myiza bamwe barirukanwa burundu mu bigo abandi bagasibizwa hakaba harindiriwe icyaba kigiye gukorwa kuri aba bana bakekwaho kurimagura umwarimu wabo mwe na Kakageni ubwo tuzagira andi makuru tumenya kuri iki kibazo tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Rwemasho mu karere ka Nyagatare Ndindahiro Valenti Papi umuturage witwa Hanacyuruta Imana utuye mu murenge wa Remera haratabariza umwana we ndetse akasaba abagira neza abafite umutima wo kumufasha bakaba bamufasha akabasha kubagisha amaboko uyu mwana we nawe akabasha kuba yagira icyo yikorera nk'abandi bantu umwana aracyari muto bibaye vuba bidatinze umwana ukamuzana tukamuvura yakira kubera ko aracyari muto umwana aramureba amaboko yose arangije aravuga ati kugira ngo iyo operation tugufashe tumubage tumukorere neza amaboko tuyagorere ajye ku murongo byagusaba 1,076 numva umusatsi umurosotseho mpita ncika intege ndavuga ati ntabwo aya mafaranga nazayabona nta hantu ubona nanjye nakura reba inzu mbamo uko ingana ni inzu y'icyumba kimwe ni shamburete muri make ubwo icyo gihe yari afite umwaka n'amezi abiri ajya gushya none ubu ageze imyaka 4 mu kwa 12 mu kwezi kwa 10 azaba yujuje imyaka 4 urumva tuvuye kwa muganga ashije imyaka 2 n'amezi ni ukuvuga ngo rero ubu ikisabwa urumva hageze nk'umuntu ushaka kudufasha ngo uyu mwana we yavurwa koko icyo nasabaga ni umuntu ufite umutima ukunze nawe yumva afite icyo yabona yamfasha tugashyigikirana nkazabasha gukoresha operasiyo ku mwana wanjye kuko igisabwa nta kindi ni amafaranga 1,076 ubu ndanumva igisabwa kuri njyewe kinampangayikishije ari ukuba yagorozwa kano kaboko muganga yambwiye ko kamwe ariko kagoye akandi katagoye cyane kuko akandi ni intoki ebyiri gusa ariko kano kubona ko ari intoki zose ubwo rero hagize uwumva ashaka kudutera inkunga afite umutima ukunze yajya aturebe adushakira kuri telefone irahageze rero nk'ikintu umuntu yabona akamfasha akanshyigikira umwana wanjye nkazamugoroza ni nko kumugoroza kuko bazamubaga yavurwa agakira akamera nk'abandi bana akiga akagira n'ikindi kintu akora nyuma y'inkuru twabagejejeho y'abaturage batuye mu murenge wa Kabaruri akagari ka Matimba bavugaga ko bahangitswe imirasire y'izuba na kampani y'abataliyani ku rubibazi bw'akarere ka Gatsibo baravuga ko iki kibazo bwakimenye kandi ko bugiye gutangira kugikurikirana umuyange Jean Baptiste
Uku niko bagarukaga ku cyo bita ibihombo bakomeje guterwa n'iyi kampani y'abataliyani yitwa Absolute Energy yabazaniye uyu muriro ukomoka ku mirasire y'izuba. Ishoramari akimara kuvuga ati mbazaniye umuriro mu gace twarishimye bihagije. Ariko nk'abaturage twari dufite inyota y'umuriro kuko twari dufite ibikorwa bikenera umuriro yenda nko gushesha twajyaga gushesha kibondo kwiyogoshesha twiyogoshesha kibondo umuntu akabura wahaca agira nga telefoni aje rero turavuga ngo tubyungukiyemo ariko nkawe nk'umushoramari waruje ntabwo twari tuzi ko aje kutwiba kuko ahamaje kuhashyirira ibyari bibazo ibyari bisubizo byabaye ibibazo urugero natanga nagerageje gushinga saro umukozi namushyiramo yarewe amafaranga ashoye agura umuriro ntabari yakuramo yogosha noneho mfite n'akabari hari ahepfo natsa frigo akanya gatoya najya kubara amafaranga nakoreye inyungu ku munsi nkasanga yose yagiye ku muriro frigo yariye twebwe twagerageje kubishyira mu nzego zitandukanye ndumva ntabatazi ikibazo cyacu ahubwo akarengane dufite dusa n'abantu baguzwe icyo bisabiraga ngo nuko habaho amavugurura hagati yabo ndetse n'iyi kampani rero nk'uko babidusezeranije basubira mu masezerano bagiranye n'uyu rwiyemezamirimo bakadufasha bakadushakira umuriro uduteza imbere kuko twadufite iterambere ryihuta ariko urebye usanga ahantu hari gusubira inyuma kubera ikibazo cy'umuriro Sekanyange Jean Leonard ni umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu avuga ko bacyumva imiterere y'iki kibazo ngo bihutiye kuvugana n'ubuyobozi bw'iyi kampani ndetse bagira n'ibyo babasaba bagendeye ku byifuzo by'abo baturage ubu bityo bari bakigejeho nuko iyo kampani y'abataliyani hari uburyo batababona hafi kuko babivuga ariko natwe twavuganye n'abatubwira ko hari abakozi babo bari hano ko bakimara kubitubwira uburyo twavuganye na nyiri kampani hari ibisubizo bimwe byagiye biza nubwo bwose ibyifuzo by'abaturage bo nuko babona amashanyarazi nk'ay'abandi atari ari y'abataliyani nibaze ko nabyo nibyo bazigaho nyuma tukareba icyakorwa ariko haba hari amasezerano aba yarabaye hagati y'uwazanye amashanyarazi kuko nayo yari akenewe kandi baracyakenewe ntabwo turagira ubushobozi bwo gukwirakwiza ahantu hose mu karere kacu amashanyarazi ni nayo mpamvu tugikoresha nayo imirasire y'izuba ibyo rero byo icyihutirwa ubu ni ugukemura serivisi batanga bakayitanga neza ku buryo abaturage babona serivisi ku gihe hanyuma kandi abaturage nabo icyo twagira inama ni uko ikibazo bajya babona mu mikorere yenda itameze neza iyo kampani bajya babitubwira kugira ngo natwe twihutire kubavugisha iyi mirasire uretse kuba bavuga ko ibahendesha babona ngo idafite n'ubushobozi bw'imbaraga bwo kuba bwabafasha kurushaho gukomeza kwiteza imbere akaba ariyo mpamvu basaba ko bibaye byiza bahabwa umuriro ufite imbaraga zisumbuye bakarushaho gukomeza gukora ibikorwa byabo bitandukanye Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo. Mu karere ka Huye abakora umwuga wo kogusha ndetse no gusuka bavuga ko bakorerwa karengane bagafungirwa amasaro yabo n'abo bantu batazwi bakavuga ko ngo izo saro zitujuje ubuziranenge. Mahoro Samson. Turagowe turapfuye turashize aba ni abakora umwuga wo kogosha gusuka bafite salon de coiffure mu mujyi wa Huye bavuga ko ngo muri iyi minsi babangamiwe cyane n'inzego zibaturaho imyanzuro batigeze bemeranwaho ibyo bavuga yuko ngo bibangamiye cyane mu mikorere y'akazi kabo ka buri munsi bavuga ko ngo muri iki cyumweru bakoreshejwe inama na bamwe mu bayobozi bo muri aka karere ka Huye ndetse ngo n'abandi bavuga ari kijyana muri uyu mujyi wa Huye ngo ubwo bakoreshaga inama bababwiye yuko ngo salon bashaka ngo zemewe ngo ni saro zitarenze ebyiri gusa ngo kuko arizo zujuje ubuziranenge ngo izindi zikaba zafungwa twatumiye mu nama batubwira ngo abantu bo mu masano cyane cyane mu masano ngo tugomba kuza tukumva inama turabanza tuse iyi nama igamije iki niki ngo barashaka yuko dukorera ukwezi amasalo ngo nakuzuzu zibushiranenge ngo hari nizingahe ngo ebyiri nizuzu muziranenge noneho turashaka kumenya ziriya dukoreramo birasaba iki twewe tuyikoramo bidusaba iki abantu bantu ukuntu bangana bagiye kwicara mu rugo reba bano bano hari n'abandi bari hari cya mbere abakire bagiye mu nama z'ibintu batazi bajya mu nama bagira bati tugomba gukorera ukwezi kandi njyewe
ku giti cyanjye amafaranga bavuga ngo gukorera ukwezi mfite umugore mfite abana bajya ku ishuri ariya amafaranga nkorera ibihumbi bibiri umugore akaba akeneyemo igihumbi nanjye nkeneye agacupa umwana akeneye amakaye ntago mbona ubwisanzure turavuga abayobozi badukandamije turavuga ntibumve ibyo tuvuga ahubwo baravuga ngo baradufunga badutse n'amande ibihumbi icumi bavuze yuko ngo abantu batazabikurikiza ngo bazafunga amasaro ngo yabo noneho ngo abakozi ngo bagende ubwo sinzi ahantu bazabohereza ntabwo wafata umuntu wamenyereye gukorera amafaranga ibihumbi ijana ku munsi ujya kurusha ku kwezi kandi nta kuntu wafata umukozi ushobora gukorera ibihumbi mirongo itanu ku munsi ngo nangize byose abifate ajye kubiha bosi noneho bosi dufunga amasaro ngo hakore saro ebyiri umukire baramubaza akavuga ngo ibyo ntibimureba ko ntacyo ayifite ku rutoki yaradamaraye ni ukuvuga ngo twebwe bakene ntacyo tumaze imbere ye avuga ko muri iyindi mijyi yateye imbere usanga abakozi hafi ya bose bakunze guhembwa ibyo bakoreye kuko ngo akenshi na kenshi amafaranga bakorera nubwo ngo aba ari make ariko ngo iyo bayahembwe abasha kugira icyo abamarira mu ngo zabo mu byifuzo byaba benshi bakora mu masaro bakorera muri aka karere ka Huye barifuza ko ngo saro zagakwiye gukora uko zisanzwe zikora ahubwo hakakorwa ubugenzuzi kuri saro zidakora neza zikaba izo zajya zifatirwa imyanzuro bavuga ko ngo ikibyihishe inyuma ari abagabo babiri bakorera muri aka karere ka Huye bifuza yuko ngo saro zabo arizo zakomeza gukora naho ngo izabo zo zigafungwa nubwo bitewe n'uko ngo muri uyu mujyi wa Huye ngo saro zemewe kandi zujuje ubuziranenge ari saro zitarenze ebyiri muri saro zirenga ijana zikorera muri uyu mujyi wa Huye perezida bavuze ngo class 1 Alphonse hari uwitwa perezida w'amasano witwa Claude ariko umuntu arifata akavuga ngo jyewe ngo ndi umuyobozi ngo nuriya ngo ni umuyobozi ese uwo muyobozi ntabwo tumuzi nitwara mutoya kandi noneho hari abantu bakuriye amasaro nabonye bigize abayobozi simbazi ahubwo ikibazo gihari bashobora kubaza neza icyo twifuza bazakora inama twese amasaro bafunze inama zikakorwa nyine tugafatirwa ibyemezo twese hamwe icyo kibazo kigakemuka nyine nimba ari ugusinya kotara umuntu akazisinya nimba ari uguhembwa ku kwezi akamenya umusahara ahembwa nyine wagirira n'umuntu umumaro kugeza kuri ubu nta kibuzi bw'akarere ka Huye uradutangariza byinshi ku by'iyi nkuru nubwo twagerageje guhamagara umuyobozi w'aka karere ku murongo wa telefone ntabwo yigeze atwitaba ubutumwa bugufi twamwohereje tumubaza byinshi ku by'iki kibazo nabwo yabusomye ntiyadusubiza gusa ariko mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru muri uyu mujyi wa Huye usanga ukomeje kugenda ukataza mu bikorwa by'iterambere cyane cyane ariko ukabona benshi bari kugenda bazamurwa n'ibikorwa by'ubucuruzi abafite saro de coiffure muri uyu mujyi wa Huye bo bakomeje kugenda barirayo kwarika nyuma y'uko bavuga ko ngo hari bamwe ngo bakomeje kugenda bazambye imikorere yabo bashaka kubafungira amasaro ngo kuko ngo zitujuje ubuziranenge iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson ahandi ni mu mujyi wa Huye ndi mu karere ka Huye ndi mu ntara y'amajyepfo naho abagize umuryango wa Bizimana Jean Baptiste baratabaza ngo nyuma yaho umuturanyi wabo yitwa Kayumba Frank aje agatera imbago mu rugo rwabo akababwira ko bamurengereye ngo hari kubasaba ko basenya aho batuye Kevin Christian n'inkuru irambuye Mutumye nka Josephine wari warashakanye na Bizimana Jean Baptiste bakundaga kwita Kanyoni atangaza ko yatunguwe no kubona uwitwa Kayiranga Fred uhagarariye umugore we witwa Muhongerwa Eva azana imbamba agatera mu rugo rwabo avuga ko bagomba gusenya inzu yabo yubatswe mu 1983 aha hantu tukaba twaraharuhiye hamwe n'umutware wanjye noneho hanyuma haza kuhatunyaga bahatwambura kandi ibintu ari byacu twarabiruhiye twarabishatse narasigaye gutya iwacu bose barashize ngasigarana n'umutware akaza gutaha yatahuye umugabo ati ngewe ndashaka ahangaha ari twe twaharuhiye abana baraburana ngewe ndanarwaye ndwara n'umutima abana bakajya kuburana bagatanga abagabo aho kugira ngo bababaze ntibababaze
ahubwo bakishyiriraho ibyabo. Mukarumongi Marie Thérèse uhagarariye umuryango wa Bizimana avuga ko nk'umuryango batunguwe no kubona Kayiranga azana imambo mu modoka n'umutekinisiye agatera imbago nta raporo bikorewe, ubu bakaba bari gusabwa gusenya igice cy'i. Ubwo nibwo yasanaga umutopografi bagenda bapima agashyiramo imambo agashyiramo imambo. Ese uwo mujyi wa Kigali watanze iyo fiche cadastrali, ko fiche cadastrali bayiguhiri kumwe baza kuguterera izo borune. Izo borune kucya ari wazizanye mu modoka akaza kuzitera, kucya atari umujyi wa Kigali wari warazimuhaye. Ngo rero twebwe tukaba twifuza ngo turenganurwe, ari ikigo cy'ubutaka, ari umujyi wa Kigali ubijyemo, izo mbibi zigaragare. Inzu twubatse 1983 nidukureho igipande kimwe kugira ngo za metero kare 611 zuzure. Ibyo bintu banyakubahwa ari abayobozi b'umujyi wa Kigali, ari abo mu butaka, ari n'umukuru w'igihugu cyacu, umubyeyi wacu Perezida Paul Kagame, nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Ibyo bintu bisobanuka bite? Ndifuza ko ibyo bisobanuro rwose byajya habona, noneho tukarenganurwa. Dore mama byamukurijemo kurwara ikibazo cy'umutima. Abaturanyi barimo n'ababaye abaja muri uru rugo mbere na nyuma Jenoside yakorewe Abatutsi nabo bavuga ko ibi bidakwiriye, kuko uru rugo baruzi neza kandi batiyumvisha ukuntu imbago zakaswe mu 2009 zasenya amazu yubatswe mbere ya Jenoside. Aragaruka yubaka na hose arazamura yubaka n'iriya nzu bashyiragamo harya icyuma gisya na abantu bose agasoko yaraturanye n'agasoko. Urumva bagabana cyo kurangira ko mubona iyi nzu bayubatse ku muri 83. Siniyumvishe n'uburyo umuntu yaza ngo aje akaza aje bundi ngo aje gufata inzu yubatswe mu 83 2009. Aka ngako rero ni akarengane. Ariko kwa Kanyoni narahagenze, yari inzira nyabagendwa, twazamukaga tujya gusesha inyuma y'aka kago. Twazamukaga aho ngaho hari akazu hariya karimo icyuma gisya, tukazamuka imbere y'inzu nyine tukajya ruguru. Iyo nawe ngize ko bayivuguruye bayubatse n'incyacya, si Perezida wa Nyakubahwa wa Repubulika y'u Rwanda nandenganura. Icyo ushaka ni uko ndenganura, ni uko tuzira karengane, none muzehe nandenganura. Icyo dusaba umukuru w'igihugu ni uko yarenganura aba bana, ariko aba bana ni imfubyi bakagombye kubarenganura. Bayisenya se, urabona ari ibintu by'u Rwanda byo kuyisenya? Ni ubugome nubwo bwose, ni umutima mubi. Turasaba ubutabera ko baturenganura, kuko urabona ko abantu bose bazapfa gutyo. Turamusaba ko yaturenganura, nicyo kintu cya mbere tumusaba, nta kindi. Naturenganura kuko ntababizi ibi byose bibi. Umukuru w'igihugu twasaba yuko yabarenganura bakurikije nk'amategeko, kuko niwe mukuru mucamanza w'ikirenga. Ibyangombwa bafite n'ubu ndabifite, byanditseho ko ari ayizaje komerisiyali, ni ukuvuga ibyangombwa by'ubucuruzi. Kandi aha turi kuburana ni mu miturire. Ubwo rero nkaba nifuza ko umujyi wa Kigali waza ukagaragaza izo mbibi, hanyuma sinumve ibingibi bashyizeho borune, kuko borune yazishyizeho turi kumwerega, yazishyizeho ejo bundi kuri 2022 z'ukwa gatandatu 2023. Inzu twubatse 1983 nidukureho igipande kimwe kugira ngo izametero kare 611 zuzure. Kayiranga Fredy ku murongo wa telefone avuga na BTN TV yatangaje ko ibyo uyu muryango uvuga atari byo, kuko iyi nzu yubatswe ku butaka butari ubw'uyu muryango, ndetse akaba yaranabatsinze mu nkiko, ibyakozwe bikaba byarugushyira imyanzuro y'inkiko mu bikorwa. Ntabwo ari byo. Bivuze ko ubutaka bwanyu bugarukira hariya mwateye borone? Rwose twaziteye nawe ahari. Babinyujije kuri Twitter, ubuyobozi bw'umurenge wa Muhima buvuga ko ikibazo cy'aba baturage bombi cyageze mu nkiko, bityo ntacyo bagikoraho. Tukaba twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka kugira ngo harebwe kuri izi mbibi aba bombi bapfa ntibyadukundira. Iyi nkuru tukazayigaruka mu makuru yacu ataha. Iyi nzu bivugwa ko yubatswe mu 1983, iyi foto ikaba yarafashwe mu 1995, gusa iyi nzu yaje kuvugururwa mu mwaka wa 2009 nk'uko bigaragazwa n'icyangombwa uyu muryango wahawe.
aho umuturage witwa Hatahimana Patrick wakubiswe abushwe hagakandwa ho bugabo n'umunyamabanga nshingwabikorwa akagari ka Bunyoni umuryango we uratabaza basaba ko bakore bahabwa ubutabera ndetse n'abanze bamuhohoteye bamufashe kwa babashe kuba bamuha nabo bagashyikirizwa inzego z'ubutabera. Jacques Tuyishime. Uwo Hatahimana Patrick umwe mu bahawe akazi ko kubakira bahuye n'ibiza bo mu kagari ka Bunyoni umurenge wa Kivumu wa karere ka Rusiro avuga ko ubwo harashize igihe badahembwa ngo kandi barasezanyijwe guhembwa buri munsi ngo baje kugana ibiro by'akagari ngo barebe niba bahembwa ngo nibwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari yabatse amafaranga 400,000 ngo mukumubaze impamvu ari kuyabaka ngo nibwo yatangiye kumwegera ashaka kumukubita. Njye naramuhunze ndamanuka abagenzi banjye baranyamurura ndamanuka ahantu nagiye guhagarara ndi kugana na bagenzi banjye executive ya Satereza abantu batandatu baraza bahita bamfata mu josi bangandisha urunanura bibona bafashe umuhoro biturunana bari bangandisha mu josi abandi bamfata mu josi n'ubundi abandi amaguru nawe agenda ari kunganda ahangaha mu bugabo ashaka kunyica ngerageza kujya ndabaza akoroshya ubwo yarazi neza n'ubundi ko nyangirije ubwo baranyikoreye banjyana ku rutugu banyinjiza mu kagari ubwo abaturage bati Tahimana ararengana ntabwo yatwishyiriza amafaranga asinga mu muhimbingo ni bahise banjyana mu kagari bambohesha amasine izo zose ni ingo y'uri kubona bahise bambohesha amasine barandega bantura hasi umuhungu witwa Hatunguramye yamufasha amuturutse inyuma bamukubita kaci yitimba hasi uwitwa Bihira Bake amwicaraho gitifu amuzirikisha amasine ubwo executive w'akagari niwe wakuye umuhini mu masuka yari mu kagari mu cyumba bari bambirikiyemo arambwira ngo ndabwo ari yuzuza umubare ngo nge ngo ku mubare wa 99 agiye kuzuza 100 ngo nubundi sasa ryo ngo ryagire ngo riri gusazira mu mbunda ubwo yase kuri uwo muhini araza ngo bita mu rubavura bibona izi zose ni ingovu izose ni ngofu urazibona yasa ngo bituma yino mungumu niho rugutuma ndahumeka neza kugeza n'ubu ngubu. Uyu mugore waganira na BTN TV yavuze ko yahurujwe n'abaturage ngo yahagira agasanga umugabo we ari ku ngoyi ubwo gitifu w'akagari ndamubaza ni gute umugabo wanjye yaba yagiye mu kazi inzi neza ko yaje mu kiraka karatahana amafaranga ahubwo ngaba nzanze mwamuzirikishije masine n'inga zitakizirikwa ako niko kazi ko mwari mwamuboneye nuko ubwo nyine gitifu nanjye ashaka kundwanya narimbetse umwana ashaka kwikubita hasi ari kunjotagura imigeri abantu baramfata baransohora ubwo nibwo nafashe telefone ndabaza gitifu w'umurenge. Uyu Hatahimana Patrick akomeza avuga ko ubwo yakubitwaga n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ngo yamubwiye ko atazi icyo ari cyo ariko agiye kukimwereka ubwo byarangiye anyeretse telefone ngo mbese ngo nzi icyo ari cyo arambwira ngo niba ndazi icyo ari cyo ngo ndakimenya we bikoze gutyo azi neza ko anguyemo umwuka n'ubundi wenda niba ashobora kuba ngiye kuzarwara ububayi budakira. Njyewe ikibazo cyo mfite cyane kinambangayikishije ni uko gitifu w'akagari ka Bunyoni yamuterereje abandi bandu bakamufatisha urunana bakamubohesha izo masine bakamukubitagura imigeri yo imihini yo mu mbavu bakamukanda ubugabo na n'iyi saha nibyo bimbangayikishije ku buryo agiye gupfa ari kimuga ari ndani icyo agiye kumarira umuryango we n'abana be ngaba ngiye gusigara ndi guhangana n'urubyaro ikenye. Uyu Hatahimana Patrick n'umuryango we bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ngo ko zabarenganura bagahabwa ubutabera babaze uwo muyobozi n'ibicyo ngicyo ari cyo yari yarakoreye ku buryo ari cyo bari bagagombye kugira ute kumuhemba mukaturenganura ariko barebye itegeko rihanira ibyaha bareba ikimukwiye barebye iryo tegeko. BTN TV ganira na Mugiraneza Nelson umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Bunyoni bivuga ko ari we wakubise uyu muturage ngo akanamukurura n'ubugabo yahakanye ibimuvugwaho agira ati barabeshya cyane. Ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Murindwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rutsiro yagize ati igihe rero urumva ku cyangombwa ari uko dutegereza inzego zifite ububasha z'ubutabera ribu ikibazo yarakibonye yarashakiriye yatangiye no kubaza abantu niyo izagaragaza icyabaye aba ari cyo dushingiraho twe dutanga ibihano byo mu rwego rw'ubutegetsi ariko iyo bigiye mu biri penali ntabwo ari twe tubikora urumva rero twebwe uyu munsi
tudutegereje inzego ngo zitubwire icyabaye. Nitwibaze yuko turi ngabaturage tugomba gufata akazi baduhaye akazi kuduhemba bikaba ngombwa yuko bajya baradukubita bari no gudishinyagura mu mafaranga twakoreye. Ibyo birashoboka koko? Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro. Eka mbashimi mwese mwemukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Ferdina wari uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbibutsa ko rero mushobora gukomeza gukurikirana ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye mugire ibihe byiza mwari kumwe nanjye Maripa niyo huru.